Yesu ashimwe, amahoro y'Imana abane namwe, aho muherereye hose mu mpande enye z'isi, Imana ibiteho kandi ibagirire neza. Tugeze muri wa mwanya mwiza wo kuba imbere y'Imana, tugiye gutangira dusenga. Data wa twese uri mu ijuru, tugushimye kuri Imana nziza, uri Imana ikomeye, icyubahiro ni icyawe. Tugeze imbere y'ubwiza bwawe, twese utuboneze rwose, tubabarire, dukureho umugayo wose watugaragayeho mu izina rya Yesu Kristo. Ukimara kutubabarira, ubane natwe muri uyu mwanya wo kuririmba, utwemerere uyu mwanya w'umugisha n'uw'imfabusa. Icyo twanze ni ukora kwa Satani n'ingabo ze, duhagaritse imyuka mibi, tubitaye mu nyanja yo kwibagirana, dutumiye Umwuka Wera kugira ngo aze ategeke mu ruhande rwacu. Urakoze kumvishe gusenga, icyubahiro ni icyawe n'iteka ryose. Amen. Tugiye gukomeza turirimba indirimbo ya 50 mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Muze mwenyine twihererane, musanga ahantu hatari abantu, dore imiruho irabarembeje, urusaku rurabaruhije, dore imiruho irabarembeje, urusaku rurabaruhije. Mureke ibyifuzwa n'ab'iyi si, mushake ibyahishwe abanyabwenge, jyewe na Data tubana namwe, ni muri mwenyine turi kumwe, jyewe na Data tubana namwe, ni muri mwenyine turi kumwe. Murajye mumbwira ibyo mwibwira, ibyo muvuga n'ibyo mukora, mu miruho yanyu munaniwe, bimenywa n'uzi imigambi yanyu, mu miruho yanyu munaniwe, bimenywa n'uzi imigambi yanyu. Inzira iraruhije mwitange, mutazananirwa mukigenda, murya umutsima mutera imbaraga, munywe no ku mazi y'ubugingo, murya umutsima mutera imbaraga, munywe no ku mazi y'ubugingo. Nuko mukora imirimo yanyu, nzajya mbafasha mu mibabaro, Uwitanga mugororera, ndaza vuba umuseke utambitse, Uwitanga mugororera, ndaza vuba umuseke utambitse, Uwitanga mugororera, ndaza vuba umuseke utambitse. Amen, amen. Umuririmbyi aratubwiye ngo muze mwenyine twihererane, munsange ahantu hatari abantu, dore imiruho irabarembeje, urusaku rurabaruhije. Bene Data, birakwiye ko. twihererana n'Imana, birakwiye ko twiga kwihererana n'Imana, birakwiye ko tujya dufata akanya tukaganira n'Imana. Ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo musenge ubudasiba. Bene data, dukwiye gusenga ubudasiba kugira ngo tubashe kuganira n'Imana. Ntabwo twabasha kuganira n'Imana tudafata umwanya ngo dusenge. Niyo mpamvu mbinginga kugira ngo mureke dusenge ubudasiba, tujye twihererana n'Imana, tuganire nayo. Imana ni data wa twese, ni umubyeyi wacu, ni Imana rurema. Turakwiye kujya tuyegera, tukayibwira ibituruhije, tukayibwira ibitugoye, tukayibwira ibyo tuyikeneyeho, kuko nayo irabizi ko imiruho iturembeje, irabizi ko urusaka ari rwinshi, irabizi ko imiraba n'imiyaga ari byinshi, irabizi ko ibyago n'amakuba ari byinshi. Birakwiye rero ko tuyegera kugira ngo tuyibwire ibitunanije, tuyibwire ibituruhije, tuyisabe imbaraga zo guca muri ibyo ngibyo bigeragezo, tuyisabe imbaraga zo kubitambukamo neza tutaguye mu nzira. Bene data, ndabinginga, nimureke buri muntu wese asenga ubudasiba, buri wese asenga ubutitsa, kandi mu buryo bwose bwo gusenga umuntu yasengamo asenge, kuko turi mu bihe bibi, turi mu bihe bikomeye, turi mu bihe bya nyuma, turi mu bihe by'ubuhenebere. Birakwiye ko buri wese afata umwanya akajya yegera Imana bakaganira, Imana ikamuyobora inzira. Ezira ngo arasenga, ngo ayoboza inzira, ayoboza Imana inzira. Natwe rero bene data, dukwiye kujya dufata umwanya tugasenga, tukaganira n'Imana, tukayiyoboza inzira, tukayibaza icyo dukwiye gukora, tukayibaza, tukayigisha inama, kuko twebwe iyo twiyoboye turayoba. Niyo mpamvu mbinginga kugira ngo mu rusaku rukuruhije, mu bikuruhije, mu miyaga n'imiraba, ibyo byose, ndagira ngo nkubwire ngo wegere Imana, uyiyoboze inzira, wegere Imana muganire, uyibwire ibikubabaje, kuko Imana yacu irumva kandi ntabwo ujya itwumvira ubusa. Iyo umuntu ayisenze iramusubiza kandi arayibona, kuko nta wagiye imbere y'Imana ngo atamara amasa. Bene data, niyo mpamvu mbinginga kugira ngo mu mwanya mufite mujye mufata n'umwanya muganire n'Imana, nanjye mfate umwanya nganire n'Imana kugira ngo iduhe umurongo ngenderwaho. Nibyo byiza bituma umuntu adatana. Imana ishimwe cyane. Kandi bene data, ndagira ngo mbabwire ngo nubwo mwaba muri kunyura mu miraba, nubwo mwaba muri kunyura mu bigeragezo, nubwo mwaba muri guhura n'amakuba n'ibyago, ndagira ngo mbabwire ngo ijambo ry'Imana nasomye ryarambwiye ngo nk'uko umushumi ufata mu rukenyerero, niko Uwiteka yikomejeho abe. Imana ishimwe. Mwene data rero, ntugire ikibazo nubwo wanyura muri ibyo bikomeye, umenye ko Uwiteka yikomejeho abe. Ariko abe ni abakora ibyo gukiranuka, abe ni abagendera mu nzira itunganye, abe ni abakora ibyo ashaka. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo nawe wisuzume, urebe ko uri mube, uri mu b'Imana, kuko ijambo ry'Imana nasomye ryarambwiye ngo urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyahagaze, rwanditseho ikimenyetso ngo Uwiteka azabe. Mwene data, Uwiteka azabe. Niba ukora ibyiza arakuzi, ariko niba uzi ko ukora ibibi ntabwo akuzi. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo wongere wisuzume, nusanga utari kugenda uko bikwiye, wicishe bugufi. Imana iracyari ku ntebe y'imbabazi, irakubabarira kugira ngo nawe ube muri abo ngabo be yikomejeho, kuko ngo nk'uko umushumi ufata mu rukenyerero, oh haleluya, Imana ishimwe, ngo nk'uko umushumi ufata mu rukenyerero, ngo niko Uwiteka yikomejeho abe. Imana ishimwe cyane. Ngo mureke ibyifuzwa n'ab'iyi si, mushake ibyahishwe abanyabwenge. Ngewe na data tubana namwe, ntimuri mwenyine, turi kumwe. Bene data, mwishaka, mureke kwifuza iby'ab'iyi si, mureke kwifuza ibidafite umumaro, ahubwo nimushake ibyahishwe abanyabwenge. Ibyo byahishwe abanyabwenge rero ni ibyo mu mwuka bidukura kuri data wa twese, ni ibyo mu mwuka byo mu ijuru, kuko umuntu w'umunyabwenge asobanukirwa neza ko nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima. Azi neza yuko ibi ngibi tuzabisiga mu isi, ko twaje ntacyo tuzanye, nta n'icyo tuzakura mu isi. Niyo mpamvu mbinginga mureke gushaka ibyifuzwa n'ab'iyi si, ahubwo. Ahubwo mushake ibyahishwe abanyabwenge. Imana ishimwe. Bene Data, ijambo ry'Imana nasomye ryarambwiye ngo mubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka, ngo ibindi byose muzabyongererwa. Ndagira nkubwire ngo ibyo uri gushaka, Data azi ko ubikeneye, kandi ngo n'abapagani barabyifuza. Ariko icyo Imana igushakaho, banza ushake ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi byose biri mu biganza byayo. Ni Ishobora byose, yitwa Ndiho, ni umukozi w'umuhanga, ni umugenga wa byose. Ibyo byose biri mu biganza bye. Ndagira nkubwire ngo ushake imbuto iva mu Mana kuruta kwirukanka ku by'isi, kuko ibyo ngibyo tuzabisiga. Iby'isi byo kubashuka, iby'isi byo kubatwara, ngo mwibagirwe aho turi kujya. Impamba y'urugendo ntibibagize intego y'urugendo. Mwene Data, impamba y'urugendo ntikwibagize intego y'urugendo, kuko turi mu nzira tujya iwacu mu ijuru. Imana ishimwe. Kandi ni igihe gito gisigaye, niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo ube maso, nanjye mbe maso, amatabaza yacu ahore yaka, kugira ngo ubwo Kirisito azaza gutwara itorero tuzazamurwe mu ijuru. Kandi ngo ngewe na Data tubana namwe, ni muri mwenyine, turi kumwe. Yesu na Data na Mwuka Wera babana natwe, batuba bugufi. Ijambo ry'Imana nasomye ryarambwiye ngo Imana iri bugufi bw'umuntu uwo ari we wese, ngo ku buryo wakabakaba ukayumva. Imana ishimwe. Niyo mpamvu mbinginga kugira ngo dusenge ubudasiba, kuko Imana iri hafi yacu. Nituyitakira izatwumva, nituyitakira tukiranutse izatwumva, kuko ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi yasenganye umwete. Imana ishimwe. Icyo usabwa ni ugukiranuka, naho Data na Yesu baturi bugufi cyane, baratwegere kurusha imyambaro twambaye. Imana ishimwe. Ngo murajya mumbwira ibyo mwibwira, ibyo muvuga n'ibyo mukora mu miruho yanyu munaniwe, bimenywa n'uzi imigambi yanyu. Birakwiye ko tubwira Imana ibyo twibwira, birakwiye ko tubwira Imana ibitugoye, tukabwira Imana ibyo dutekereza, ibyo tuvuga tukabibwira Imana, kandi n'imiruho yacu, ibitugoye, ibitunaniza, intambara duhura nazo, birakwiye ko twegera Imana tukayibwira, kuko ni Data wa twese, ni umubyeyi wacu, ni Imana nziza, ni Imana itwitaho, n'Ishobora byose, ni Uwiteka. Oh haleluya, ni Umwami w'amahoro. Birakwiye ko tuyegera tukayibwira ibitugoye, kandi ngo mu miruho yacu tunaniwe bimenywa n'uzi imigambi yacu. Imana ishimwe. Nimureke twegere Imana tuyibwire, ntawayigeze imbere uzataha uko yaje. Niyo mpamvu mbinginga, bene Data, mureke dusenge ubudasiba kugira ngo tuganire n'Imana. Imana ishimwe. Ngo inzira yaruhije mwitange, mutazananirwa mukigenda, ngo murye umutsima utera imbaraga, munywe no ku mazi y'ubugingo. Bene Data, iyi nzira iraruhije. Imana ishimwe. Iyi nzira iraruhije, hasaba kwitanga. Birakwiye ko twitanga kugira ngo tuzabone ingororano. Imana itugirire neza kugira ngo tutazananirwa tukigenda, turye umutsima udutera imbaraga, ari ryo jambo ry'Imana, tunywe no ku mazi y'ubugingo, ariyo Mwuka Wera. Imana ishimwe. Bene Data, birakwiye ko dukunda gusoma ijambo ry'Imana, birakwiye ko dusoma ijambo ry'Imana kenshi, kuko ijambo ry'Imana rizatuyobora mu ijuru amahoro. Imana ishimwe. Kandi tukanywa no ku mazi y'ubugingo, ariwe Mwuka Wera, tukemera kuyoborwa na Mwuka iteka, kugira ngo abashe kutuyobora, atwigishe kandi atwibutse ibyo Yesu Kirisito yasize avuze. Imana ishimwe cyane. Abayoborwa na Mwuka Wera ngo nibo bana b'Imana. Birakwiye rero ko tuyoborwa na Mwuka Wera, tugakora ibyiza, ntitumutere agahinda, ntitumubabaze, kuko Mwuka Wera ni umufasha wacu, ni ingwate yacu twahawe na Yesu Kirisito kugira ngo abane natwe muri byose, kugira ngo atubere umuyobozi, kugira ngo atwigishe, kugira ngo atube bugufi. Birakwiye rero ko turya umutsima utera imbaraga, ariryo jambo ry'Imana, no kunywa ku mazi y'ubugingo, ariyo Mwuka Wera. Imana ishimwe. Ngo nuko mukora imirimo yanyu, nzajya mbafasha mu mibabaro, uwitanga nzamugororera, ndaza vuba umuseke utambitse. Imana ishimwe. Mwene Data, birakwiye ko dukora umurimo wadutumye hakiri kare. Imana ishimwe. Dufite igihe gitoya, ariko ndabinginga, buri wese nakoresha igihe cye neza, buri wese nakoresha igihe cye iby'umumaro, kugira ngo Data wa twese azamuhembe, kuko. Imana iratubwiye ngo nzajya mbafasha mu mibabaro, uwitanga nzamugororera, ndaza vuba umuseke utambitse. Bene data, nimureke tuhaguruke dukore umurimo w'Imana, twitange, kubera ko biragoye, ariko dukwiye kwitanga tugasiga byose tugakurikira Yesu, tugakora umurimo wa data kugira ngo azaduhembe. Kuko witanga, umuntu wese witanga, umuntu ushyiramo umwete agakorera Imana by'ukuri atayiryarya, agakorera Imana afite umwete akiranutse, ni ukuri Imana izamugororera, kandi Imana iraza vuba. Imana ishimwe. Bene data, ndagira ngo mbabwire ngo igihe cy'Uwiteka kiri bugufi, Yesu ari hafi kuza guhemba no guhana. Ndagira ngo mbabwire ngo mureke dukore ibyiza, dukore ibyo gukiranuka. Ijambo ry'Imana nasomye mu byahishuriwe Yohana ryarambwiye ngo dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibihwanye n'ibyo yakoze. Mwene data, ndagira ngo nkubwire ngo Imana iri hafi kuza kuzana ingororano. Kora ibyiza rero, kora ibyo gukiranuka, kora ibitunganye, ugire urukundo, ukora ibyiza byose, data wa twese azaguha ingororano nziza. Ariko nuwanga gukora ibyiza ugakora ibibi, ndagira nkubwire ngo abanze kwihana bazahezwa hanze hamwe na Satani, abanze kwihana bazajya mu muriro utazima. Bene data, ntabwo nabifuriza ko mujya mu muriro utazima. Nimureke duharanire kuzajya mu ijuru, dukora imirimo myiza, dukora ibyo gukiranuka, dukora ibyo data ashaka. Buri muntu wese nacunga izamu rye, buri muntu wese nabere maso ubugingo bwe, kugira ngo urugendo tuzarusoze amahoro. Imana ibampere umugisha. Ndabwira n'umuntu utari wakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, igihe ni iki kugira ngo umwakire, ejo ntuhazi. Mwakire Yesu, ni inshuti nziza, ni umujyanama, ni umwami w'amahoro, kandi muri Yesu Kristo niwe tubonera ubugingo, niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. Ntawe uzajya kwa data atamujyanye. Ngwino umwakire, agukure mu gitabo cyo kurimbuka, akwandike mu gitabo cy'ubugingo, kandi ntabwo uzicuza kumukurikira, ahubwo uzasanga warahisemo neza. Imana ibampere umugisha. Reka dushime Imana kubw'ubu butumwa bwo mu ndirimbo. Data, mu izina rya Yesu, turagushimye, turaguhimbaje, tugushimiye neza n'urukundo rwawe, tugushimiye ubutumwa bwo muri ndirimbo. Umuririmbyi yaratubwiye ngo muze mwenyine twihererane, musange ahantu hatari abantu, dore imiruho irabarembeje, urusaku rurabaruhije. Data mwiza, turakwinginze kugira ngo uduhe imbaraga, utwongere ibihe byo gusenga, kugira ngo tubashe kuganira nawe. Nituganira nawe tuzamenya icyo dukwiye gukora, tuzamenya inzira dukwiye kunyuramo, tuzamenya uko dukwiye kwitwara muri ibi bihe. Data mwiza, bankurikiranye bana nabo bagirire neza, ubiteho bagirire neza, kandi neza yaganze itegeke, ubahe gusenga ubudasiba, kandi babikore batunganye rwose. Urakoze Mwami, abarwayi bakize, bafite n'imbaraga yindi baha amahoro y'umutima, umurimo wawe ukomeze uwagure mu izina rya Yesu Kristo, abatarakumenya bahe kukumenya. Urakoze ko wabanye natwe, icyubahiro ni icyawe n'iteka ryose, amen. Mwakoze cyane, Imana y'amahoro ibiteho, ariko ikiruta byose ibarindire ubugingo, naho ubutaha. Bye.